Kubise amashimwe n'ubuhamya bw'abavandimwe. Yego. Guzuye imbaraga z'Imana. Mpitamo aya magambo tuzaganira iminsi ibiri avuga ngo gutabarwa n'Imana ikakugirira neza. Yego. Ibyo ni byo tuganira uyu munsi. N'ejo n'ayo magambo tuzakomeza uburyo Imana ibasha gutabara abantu bayo. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 11, turasoma umurongo umwe gusa uriya wa 9. Samweli wa mbere ibice 11 umurongo wa 9. Nuko babwira za njabaza bati, muzabwira Abiyabeshi y'i Gileyadi muti, ejo ku gasusuruko muzatabarwa. Nuko intabaza ziraza zibwira Abiyabeshi, baranezerwa. Amen. Amen. Reka dusoreze gusoma mu gitabo cy'imigani 14 murongo wa 34. Gukiranuka gushira ubwoko hejuru, ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose. Yego. Reka dusubiremo. Gukiranuka gushira ubwoko hejuru, ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose. Yego. Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wanjye, uri gihome cyacu, turaryama twisiguye kuko tubera amaso, uri mu ruhande rwacu ntituzatinya na mba. Haleluya. Amen. Abisirayeli babaye mu bubata muri Egiputa imyaka 430. Yego. Imana ibakurayo mu mbaraga z'ibitangaza by'ubumana. Imyaka 40 Imana ibatungira mu butayu. Yego. Ngo ntibagira icyo bakena. Imyambaro ntiyasaza. Bibiliya iravuga muri Nehemiya 9:21 ngo n'ibirenge byabo ngo ntibyabyimbaga. Yego. Reka nongere mbabwire ngo iracyari ya Mana. Amen. Amen. Imana ituma bucya. Imana ituma byemera. Yego. Haleluya. Amen. Amen. Yosuwa abinjiza mu gihugu, arabatuza, bayoborwa n'abacamanza bigeza ku bami. Yego. Isomye Bibiliya, Samweli dusanga yarabaye umutambyi, aba umuhanuzi n'umucamanza. Ngo kugeza cyaje Samweli wa mbere 7:15. Yego. Niwe wimitse umwami Sawuli. Niwe wimitse Dawidi kuba umwami. Yego. Aya magambo dusomye ni ku ngoma y'umwami Sawuli. Uwitwa Nahashi, umwami w'Umwamoni, umuvandimwe wa Mowabu, Beneloti yabyaranye n'abakobwa be, kuko tubisoma mu Itangiriro 19 ku murongo wa 30 kugeza ku 38. Ngo azamurwa no gutera Iyabeshi y'i Gileyadi. Yego. Arabitegera ngo batumaho intumwa ko agiye kubatera, ko agiye kubasenya,
Ego. Bishavuga ngo bakuka imitima. Bamusaba ibiganiro, bamusaba imishikirano. Ego. Mwaramubwira ngo utwemerere tugirane amasezerano. Tuzagukorera tube imbata zawe ibihe byose. Amen. Ariko nahashi ngo abahakunda isikomeye cyane. Arababwira ngo nimwemera. Nkabanogora amaso y'iburyo. Ego. Buri wese wiyambesha igeleyadi akanogorwamo ijisho ry'iburyo. Ngo tuzasezerana bihindure kibi gitutsi kuri Isirayeli bose. Ego. Umwanzi ntampuhwe agira. Satani ntampuhwe agira. Nubwo wakwemera kumukorera ibihembo bye ni urupfu. Arababwira ngo nicyo cyonyine cyatuma ntabatera. Ego. Nuko umuhana wose wanyu mwakwemera nkaza tukabanogora amaso. Kubwo umubabaro mwinshi ngo bamusaba iminsi irindwi. Ego. Ngo bashake ahandi hose babone ubutabazi. Ngo nibyanga baramubwira ngo uzaze utugire ibyo ushaka. Ego. Arabemerera muri iyo minsi irindwi kubera ko yari azi nta bundi bushobozi bafite ntacyo bazakora. Nabo ngo batuma intabaza Gibeoni kwa Sawuli umwami. Bamubwira makuru ya Nahashi. Ego. Bamubwira umubabaro, bamubwira makuba, bamubwira agahinda barimo. Ngo Sawuli ngo abyumvise n'ab'i Gibeoni bose ngo bararira. Ego. Barababara cyane. Barambwira ati se nuko bimeze. Sawuli ngo arababwira zantabaza, arababwira ngo mugende. Ego. Mugire abiyabeshi. Ngo ejo mu gitondo. Ejo mu gitondo ku gasusuruko muzatabarwa. Ego. Niyo yari amagambo twasomye. Ngo nuko babwira zantabaza bati mubwira abiyabeshi Geleyadi muti ejo ku gasusuruko muzataba. Yego. Ngo nuko ziraza zibwira abiyabeshi ngo baranezerwa. Amen. Oh haleluya. Abiyabeshi ngo bagubwa neza cyane bumvise ayo makuru. Reka mbabwire bene data ngo aho uri hari icyo wakora. Yego. Aho uri, aho twatataniye hari icyo twamarira abiwacu bari mu makuba, abiwacu bari mu mibabaro. Yego. Abisirayeli bari barasigaye mu gihugu igihe cy'Abanehemiya batabawe barengewe n'abari baratatanye. Ego. Ba Zerubabeli, ba Ezira, ba Nehemiya ngo igihugu kirongera kirubakwa. Igihe cyose natwe umusanzu wacu uze wumva yuko gikenewe mu kuzamara umubabaro abahaye bashinyagurirwa. Umwami ngo amaze gusubiza izo ntabaza baraza barabivuga. Ego. Bamaze kubivuga babwiye abantu ko umwami yemeye ko azabatabara, bagiye gutabarwa. Ngo batuma kuri Nahashi baramubwira ngo udutegereze mu gitondo. Ego. Uzaze ukora ibyo ushaka. Reka mbabwire ngo nubwo twagotwa. Ego. Ingabo z'Abasiriya zikatugota, abanzi bakatugota. Ego. Ingabo zo mu ijuru zitabara ba Elisa nazo ziba zaje, ziba ziri aho hafi. Amen.
Ya, halleluya, halleluya. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. Amen, amen. Amen. Nami wanje Yesu, uringavi nkingira, ungo simbere ninyuma, singikangwa na satani. Ungo simbere ninyuma, singikangwa na satani. Imana idufashe. Amen. Ingabo zo mu ijuru zimanuka zigatabara. Zimanuke ku musozi iwacu. Ego. Zimanuke mu gihugu cy'iwacu. Abari mu mwobaro, abari mu makuba, babona ubutabazi buvuye ku Mana. Ego. Bibiliya iravuga ngo Sawuli ahuza ingabo. Ngo bakora imitwe itatu, ni nko bakora batayo eshatu. Ego. Mu gitondo ngo basesekara mu bamoni mu museke. Batera na hashi, umwamoni baramunesha. Ego. Abamoni baratsindwa, iya beshi y'Igeleyadi ngo iratabarwa. Abamoni bibiliya iravuga ngo baratatana. Nimuhumure hari umunsi abanzi bacu bazatatana. Yego. Dufite Imana itabara bayo iyo dusenze. Amen. Nkundi indirimbo ni korasi numvise abahe baririmba ngo mubwire abari mu mibabaro, mubwire abiganyira, mubwire n'abagiye kwiyahura ngo dufite Imana itabara bayo. Yego. Kandi ngo izitwumva iyo dusenze. Reka tuvuge impamvu zigera kuri eshanu zatuma Imana itabara abantu bayo. Amen. Icya mbere ni ukuba bariya bari mu makuba, ni ukuba bariya bagoswe bari mu ruhande rw'Imana. Amen. Ariyo magambo twasomye mu gitabo cy'imigani yavuze ngo gukiranuka ego gushyira ubwoko hejuru ngo ariko ibyaha bikoza amoko yose isoni. Bibiliya igisobanura ngo haki huinua mataifa. Ego. Haki huinua taifa. Gukiranuka. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Zekariya ibice biri murongo wa 12 ngo uzabakoraho, ngo azabakoze mu mbone y'ijisho ryaje. Iyo ni Imana ya Isirayeli ni kuvuga. Iyo abantu bari mu ruhande rw'Imana, iyo ababakozeho baba bakoze mu mbone y'ijisho ry'Imana, Imana irahaguruka, Imana irabarwanirira. Yego. Igitabo cyo gutegeka kwa 2:28 murongo wa 7 arabanga Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Yego. Ngo bazaca mu nzira imwe bagusanganiye. Ni ukuvuga ngo bazajya inama bazahuza, ariko bazaguhunga baciye mu nzira zirindwi. Imana izitatanya n'ibitekerezo by'abanzi. Yego. Yego. Rwandiko rw'Abaroma 8:31 aravuga ngo none ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Ese umwanzi ninde? Ese uzatunesha ninde? Nubwo dufite bana hashi. Ubutumwa bwiza bwa Luka 18:7 aravuga ngo ubwo bimeze gutyo ngo Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira kumanywa na nijoro. Ego. Ya sifa kwake Mungu. Amen. Nafunguye telefone saa 10 nsanga ababyeyi bahaye bahuruga, bahaye barira, bahaye baniha. Bibiliya ikavuga ngo ntizaturangarana. Nimuhumure bene data, Uwiteka Imana ntabwo izarangarana abantu bayo. Iryo kosa Imana ntiyarikora ryo kurangara. Yasinzira twashira.
yatureka twashira kuba bari hariya ni imana data yakoze ibikomeye. Amen. Ijambo rya kabiri ego yatuma abantu batabarwa ni kumenya neza ikibazo bafite. Ego ni kumenya neza intambara ufite. Kugira ngo abiya benshi bamenye gutabaza basobanukiwe neza intambara. Ego bamenye neza ubugome bwa Nahashi. Bamenye neza imigambi y'umwanzi. Ego tugomba kumenya abaturwanya nimukubabazi iyo wumva natwe tubasha no gusubiranamo abavukana bagasubiranamo abantu bagahuzagurika abantu bakavuga ngo se ninde ninde biriya ni ukutamenya ikibazo dufite nuko tutarasobanukirwa ikibazo dufite. Ijambo rya gatatu ryatuma Imana idutabara ni ukumenya neza ko urugamba ari urw'Imana. Yego. Nukumenya neza kuwiteka ari mu ruhande rw'abarengana. Amen. Oh. Imana yabwiye Yoshafati iramubwira ngo urugamba si urwanyu nabo bari bagoswe nk'uko tugoswe. Yego. Aramubwira ngo urugamba intambara ni iy'Uwiteka. Abisirayeli bageze ku nyanja itukura impande n'impande yari imisozi imbere yabo yari inyanja inyuma ngo baje kubona babona ingabo za Farawo. Ngo Abisirayeli bahindukirira Mose baramubaza ngo se ni iki watuzaniye abantu dushirire mu butayu. Mose nawe ngo abazima abantu ntibazaba bagutunguza ikibazo gikomeye nk'icyo nawe uzutungura Imana uyibaze. Ngo bazimana ngo mana we umva uko Abisirayeli behe bavuga. Imana iramubwira ngo bwira Abisirayeli bicecekere. Ibihugu iyo zatewe biza bitabaza ibindi bihugu bikabitabara. Bakambwira ngo se mufite intwaro ki natwe tuzane zacu turwanye umwanzi wabateye. Ariko gutabarwa n'Imana ni igitangaza. Iyo gutabaye izikubwira ngo icecekere urebe agakiza uyu munsi ndi bukuzanire. Eko. Imana irababwira ngo uyu munsi abanyegiputa mubona. Bene data dukwiriye guhanurira n'igihugu zacu. Dukwiriye kwatura amagambo meza ku bwoko bwacu. Yego. Imana irababwira ngo abo muhaye mubona uyu munsi ngo ntimuzongera kubabona iteka ryose. Yego. Ijambo rya kane bituma Imana ibatabara ni ukumenya neza aho ubutabazi buzaturuka. Ego mukavuga ngo se muri izi ntambara dufite ubutabazi buzaturuka. Ese ko tugoswe agakiza kazaturuka he? Zaburi ijana na 21 iravuga ngo ndunamurira amaso yanjye ku misozi gutabarwa kwanjye kuzava ku Uwiteka. Bene data bwoko bwacu nimureke twiringire Imana ubutabazi bwacu ndahandi bwaturuka. Ego. Habe nubwo isi yatugota habe nubwo abaturanyi batugota nimuhumure dufite Imana. Amen. Hari umugaba w'ingabo zije ku bw'Uwiteka. Ego. Yosuwa 5:13 Yosuwa ngo ava mu mahema age burya abayobozi bagira ubwoba kurusha abo bayobora. Yeah. Batekereza kurusha abo bayobora bagira impungenge kurusha abandi. Abandi baryamye n'ingabo ziryamye. Yosuwa ngo agenda areba yitegereza ku misozi ngo aje kubona imbere ye ngo atungurwa no kubona umusirikari. Ya Yosuwa ngo aramubaza ngo se uri uwo mu bacu? Yikanze ko hari ingabo ziwe zagiye muri patrouille ziri ku misozi
aramubaza ngo se uruwo mubacu cyangwa uruwo mwabisha bacu aramubwira ngo ya mwoshe ndumugaba w'ingabo z'Uwiteka amen haleluya haleluya amen ndumugaba w'ingabo z'Uwiteka imana yohereza umugaba kuri iriya misozi imana yohereze umugaba muri kariya karere ego oh haleluya amen uwo ni wabahaye pla y'uburyo bazafata Yeriko yari bagoye cyane babonaga imbere yabo isa n'imisozi nimuhumure nubwo za Yeriko zaba ziri imbere yacu hari umugaba uzaza avuye ku Uwiteka ugomba gutuma Yeriko zibasha kwinjirwamo ijambo rya gata ni ukumenya gutakira Imana amen ni ukuba hafi y'Imana tugasenga muri Mariko ibice 4 murongo wa 39 aravuga ngo acecekesha umuyaga ego Yesu azacecekesha imiyaga cyane Yesu yatabaye adahagarika intambara banasifiwe amena biriya iravuga ngo abigishwa ba Yesu ego bari kumwe nawe mu bwato cyangwa umuyagura batera benshi muzi ko barabanyegarira ya ibyo kuroba bari babizi ibyo kugasha bari babizi ngo baragerageza ariko ikibazo bari bagize buriya muri buriya bwato nusoma biravuga ngo basasira Yesu bazana n'umusego mu yandi magambo niko kuvuga bati iryamire turabikora yego nguko bwacu mwiryamisha Yesu mu bihe by'intambara abakristo bakuze baza basasira Yesu bakamubwira bati iryamire turabikora amen iryamire turarwana iryamire turabwiriza yego reka mbabwire ngo ntacyo twashobora tutari kumwe nawe umuyaga mbubanye mwishi bumvise bagiye gupfa ko baravugana baravuga bati nimumubyutse nimumukangure ngo baraza baramwegera baramubaza ngo mwambi ngo ntuzitayeho ko tugiye no gupfa yego ngo arakanguka yo Imana ishimwe ko iyo tumukanguye Yesu azakanguka amen bibiliya iravuga ngo nimuntabaze ndabatabara mbereke ibikomeye mutabasha kumenya akangutse ngo yitegereza umuhengere Yesu yakangutse ntabwo aza negosia ku bibazo byacu ngo aracyaha abwira umuhengere ngo ceceka umuhengeri ngo uraceceka yego hari umunsi iriya mihengeri yose hari umunsi iriya miyaga yose tuzumva habaye amahoro isomye biriya y'urufaransa yaravuze ngo tetwa yego umuhengeri ngo uraceceka abantu ngo baravuga ngo se ngo uyu ni muntu ki n'imihengeri itinya yego bavandimwe muryango wacu reka mbabwire ngo dufite umwami imiyaga intambara zitinya nubwo dufite bana hashi abanzi bacu yego muri Petero biravuga ngo Satani arazerera ngo nk'intare ngo ashaka abo yaconcomera ariko reka nongere mbabwire ngo nimuhumure Yesu wacu nawe ni intare yo mu muryango wa Yuda amen amen Satani yaduteye nk'intare Yesu adutabara nk'intare yo kwa Yuda amen kandi ni muhumure yaranesheje ejo kugasusuruko tuzatabarwa haleluya reka duhanure ngo ejo ni heza amen amen Zaburi ya 30 murongo wa 6 haravuga ngo kurira kwararira abantu nijoro
Waliko mu gitondo impundu zikavuga nubwo mwijima nubwo ibibazo bitugose nubwo turi mu biriyo z'abacu ihumure amen ejo ni heza impundu zizavuga amen imana idufashe tubwire yesu amen imana idufashe gutabarwa kwacu tahandi kwava ni ku mwami wacu Mariko ibice birindwi murongo wa 37 harabwa ngo byose ngo abikora neza yego yo nongeye kubabwira ngo byose ibyo mubona bitubaho dati yaje abikora neza imana idufashe imana iduhe umugisha ku bwa Yesu amen reka dusenge imana amen mana data ora shando la brishe Mana igira neza mana y'ubuntu bwinshi butangaje turagushimira ko gutabarwa kwacu tahandi kuri ari kuri wowe umwami wanesheje ijambo ryawe riratubwira ngo kuko wageragejwe